tubasuhuze mwese bakunzi ba TV10 uyu munsi mu kiganiro amagara yacu tugiye kwibanda ku buzima bw'abafite uje mwese mukurikiye TV10 kuri iki gicamunsi mbahaye ikaze rero mu kiganiro amagara yacu nk'uko mwari mumaze kubibona ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezweho na TV10 nge ndi Cyuso Beatrice kuri uyu munsi rero tujye kuganira ku buzima bw'umwana n'umubyeyi ese ni ibiki wakorera umwana kugira ngo umuhereze ubuzima bwiza ni gute wamurinda indwara zitandukanye ntago ndi njyanye muri studio ndi kumwe n'inzobere mpuguke zita kandi zibungabunga ubuzima bw'umwana n'umubyeyi umunsi ku wundi ndi kumwe na Bwana Kwizera Jean Bosco ndi kumwe kandi na Bwana Butera Mugabe ikaze muri studio za TV10 aba bagiye kutufasha kuganira ku buzima bw'umwana n'umubyeyi ariko kandi baturutse mu kigo SFH iki kigo ni kihe gikora iki se Bwana Butera murakoze cyane umuryango SFH ni umuryango uharanira ubuzima bwiza cyangwa se ubuzima bw'abanyarwanda cyangwa se kugira ngo abanyarwanda bagire ubuzima bwiza kikaba cyaratangiye 2012 cyaravyawe na n'icyari kizwe nka PSI kikaba n'ubu kigishamikiye kuri PSI nicyo cyatwaye ibikorwa byose bya PSI ibyo PSI byose yakoraga muri iki gihugu byahawe cyangwa se ubu nibyo bikorwa na SFH Rwanda hirya no hino mu gihugu yaba muri kurwanya sida yaba mu kurwanya malaria yaba mu kugira ngo abanyarwanda bagire isuku bakoresheje amazi meza yaba mu mirire ndetse no kuboneza urubyaro ibyo bikorwa rero byose uko PSI yabikoraga niko byaje kujya mu buko ya SFH mbehe mu camake ni ikigo nyarwanda cyasezweho kubera murazi ko PSI yari international bakaba bashaka ko SFH iza ikakorwa ibikorwa byayo bigakorwa n'abanyarwanda kera harimo abanyamahanga benshi ariko ubu ngubu abenshi nibo banyarwanda nibo bari gukora nibo bazi uko igihugu cyacu giteye nibo bazi n'abantu bakorana nabo ko bameze umunsi ku wundi rero niko icyo kigo cyasizweho nk'uko nari nkubwiye 2012 nibwo cyasizweho ariko kikaba nanone kigishamikiye kuri SFH ndetse Minisante na USAID bakaba aribo babishyizemo ingufu kugira ngo uyu muryango ubyarwe na PSI kandi uyoborwe n'abanyarwanda nibyo koko urakoze cyane Butera ibintu byose utubwiye umuryango wanyu ukora kandi ushingiyeho ni ibintu bifasha guteza imbere ubuzima bw'umunyarwanda umunsi ku wundi ariko se mukorera mu turere tuye mukorera hehe mu turere twose tw'igihugu Bwana Kwizera murakoze cyane ibikorwa SFH ikora nk'uko Butera bivuze ni ibikorwa bireba ubuzima bw'abanyarwanda avuze kuboneza urubyaro avuze ubuzima bw'umwana n'umubyeyi nk'uko twatangiye tunabivuga avuze kurwanya icyorezo cya sida avuze kurwanya malaria ibyo byose ni ibintu ni ibibazo byugarije abanyarwanda kandi biri no muri gahunda y'igihugu yo guha ubuzima bwiza bw'abanyarwanda ibyo rero ntabwo twabikora turi hano ibiro byacu bikuru biri hano Kacyiru ntabwo twabikora turi hano i Kigali niyo mpamvu twatangiye kugerageza gukoresha uburyo bwo gukoresha ibiro biri mu turere ubu SFH ifite ibiro bitanu bikorera mu turere twa Huye ibyo ni ibiro by'amajyepfo twa Karongi ibyo ni ibiro by'uburengerazuba akaba Musanze ni ibiro by'amajyaruguru akaba Burasirazuba buri Kayonza none tukagira n'ibiro bishinzwe utu turere tw'umujyi wa Kigali ariko kubera uburyo bwo kugira ngo tubashe kubigeraho kugira ku turere tutwegereye byo bifata utu turere dutatu tw'umujyi wa Kigali bikongeraho na Bugesera na Gicumbi na Kamonyi ibyo ni ibiro byo muri Gasabo biri hano mu karere ka Gasabo ibyo rero ariko ntabwo bihagije byonyine kugira ngo tugere ku banyarwanda nuko tubyifuza tugere ku mubyeyi mu buryo bwacu bwa
bwa programme yacu hari uwo hatu huko ayibabwiye zo programme zose tuzikora mu giciro bibiri hari byo bita behavior change communication no kuvuga ngo ni gutanga makuru ari kuhindura imyifatire y'abantu bitewe n'imyifatire abantu abarimo byageza guhindura imyumvire yabo ariko ibyo bigasubizwa na produit twita ubundi buryo dukoresha twita social marketing kuvuga noneho iyo tumaze guhindura imyifatire tuzana produits ikaza ari igisubizo cy'aba bantu bamaze guhindura imyifatire ibyo rero tuba twarabikoze tugatekereza nk'umuntu twifuza kugeraho tukagenda tumuhizi na bitewe na kategori dushaka kugira ku rwego rwa network ya PSI yose bakunda kumwita rimwe na rimwe Sara bamuhaye mu mama bamuhaye izina rya Sara twe tugenda tugira ababe yatabaci naha tukagira abantu batandukanye mbese bajyanye n'amazina yacu yo mu Rwanda icyo nashaka kuvuga rero mvuze uwo muntu n'ukuvuga ngo uwo muntu uwo mube yaturi muri Nyaruguru ntago twamugeraho gusa dukoresheje ya biro yacu iri Huye icyo twatangiye approach yo gukorana nabo twita ba CBOs community based organization ku buryo nibura muri buri karere dufite muri buri miryango itatu tukayubakira ubushobozi tukazana impuguke za bizabaganga zaba n'izindi bakabahugura noneho ubu ngubu ugasanga bari bo badufasha kugenda bigisha abantu babahindura imyifatire kugira ngo bagire ubuzima bwiza so muri make ngira ngo turagumya dukomeze tugane ariko icyo nababwira nuko ngira ngo mu gihugu hose dufite imiryango 101 niburi gabanyije ama CBOs niburi gabanyijemo itatu muri buri karere uburyo tugenda tugerageza no kongera nibura icyifuzo nuko mu mirenge itatu hazaba harimo abantu bafite ibiro bakorera aho ngaho bashobora gukora ziriya programme zose twababwiye ikindi wenda nanongeyeho ari cyo yarakomojeho guhindura imyumvire kesh mujya mwumva ngira ngo kera agakingirizo kakiza abantu nago bakavugaga idini ntikemera ariko tukareba ko hari icyorezo nanone gikomeje kugenda cyugariza abanyarwanda cyo cyorezo cya SIDA. So kenshi rero SFH mu byo dukora yavuze ku concept yitwa ngo ni social marketing. Dukoresha uburyo bw'ubucuruzi kugira ngo izi produits zigere ku bantu. Niyo mpamvu tuyita social ntabwo ari commercial. Ntabwo harimo ubucuruzi. Ahubwo dukoresha social commercial techniques cyangwa se uburyo bw'ubucuruzi ariko tukabwaplika mu buryo butakorera inyungu kugira ngo mu bikorwa bya sosiyali turebe ko ibyo dukora bishobora kuba byagera ku Banyarwanda dukoresheje za strategy z'ubucuruzi so muri ibyo rero tukageramo n'amaproducts tugenda dutanga harimo amakondom tugira brands eshatu harimo za Prudence harimo za Prezil hakabamo na Protect ni brand z'eshatu za condom tukagira noneho no gukwirakwiza izindi produits mu kuboneza urubyaro abenshi bazizi ku izina rya Confiance nazo Confiance zisangwa hirya no hino mu mafarmasi hose igihugu ama condom yasangwa hose wajya mu mafarmasi cyangwa se no mu boutique asanzwe ushobora kuzibona noneho tukagira n'indi miti isukura amazi yitwa Siro na P&G ari amazi imiti isukura amazi mabi cyangwa se akuramo ubukoko nk'aya Siro akoreshwa ndetse no mu mujyi akuramo bwa bukoko bushobora kuba buri muri ya mazi ikabwica amazi akaba bashobora kuba yanywa ariko hejuru y'ibyo nanone tukagenda duhugura abanyarwanda kugira ngo bumve kwifata neza kugira ubuzima bwiza ni ku nyungu zabo ariko ni no ku nyungu z'igihugu yuko umuntu urwaye bije ni bije y'igihugu at some point abenshi bamwe bajya bavuga bati kizi produit za virus itera sida tuzifatira ubuntu ntabwo ari ubuntu nubwo ubona ko ari ubuntu leta yaziguhaye ku buntu cyangwa se natwe bimwe dushobora gukora bikakugeraho wenda ku buntu ntabwo burya ari ubuntu hari uwazikoze wishyuwe hari uwazizanye kuzigeza mu gihugu nawe yarishyuwe ndetse naho zibitse harishyurwa ntabwo rero cost izo ngizo abenshi ntibakunze kuzibona ariko tugenda duhindura iyo myumvire tubabwira tuti niba bikunaniye kwifata bikaba bya kubatarashaka niba mwarashatse ntuce mugenzi wawe nyuma mukomeze mwizerane ariko mu gihe byakunaniye wibuke kuba wakwitabaza iriya ngabo so muri ibyo bikorwa rero harimo iyo component yo kujya kwegereza abaturage cyangwa se abanyarwanda izo produits murakoze cyane ndetse n'imyumvire nayo ikazi kurekeje urakoze cyane muduhaye ishusho ya SFH
kandi ndibaza dusanga batangiye kwinjira mu nsanganyamatsiko yacu neza ariko se ahangaha twakwibaza niki mukorera twinjire muri nsanganyamatsiko n'ubundi yacu twavuze ubuzima bw'umwana n'umubyeyi ni gute mufasha umwana n'umubyeyi kugira ngo bagire ubuzima bwiza nakoze cyane ubutumwa wenda twabanza ubutumwa bwacu bwibanda ku bihe by'ingenzi by'ubuzima bwiza bw'umwana n'umubyeyi twifuza ubu ngubu ku rwego rw'igihugu ibyo bihe by'ingenzi tubikubira mu rugendo twise urugendo rw'iminsi igihumbi urwo rugendo rw'iminsi igihumbi rero ni ukuvuga ngo ni ukuva umwana umubyeyi umwana gisamwa n'umubyeyi ubuzima bw'uwo mubyeyi mu mezi icyenda atwite ukagenda ukagera igihe umwana agize nibura imyaka ibiri muri icyo gihe rero harimo ibintu bihe by'ingenzi umubyeyi agomba kwitaho aribyo nk'uko waruvuze uti niki mubakorera ni nabyo tugenda dukoresha baba community based organization bacu dufite ariyo teme aribyo bagenda bigisha noneho rero urwa rugendo rutangiye umubyeyi agisama twifuza ko igihe umubyeyi asamye muri cyagihe umubyeyi asamye ni ukuvuga ngo ni cyagihe twita igihe cya mbere y'uko umwana avuka icyo gihe cya mbere y'uko umwana avuka umubyeyi agomba kwita kuri hari nzinduko twigisha ababyeyi kuzinduka agiye kuri centre de sante cyangwa se ku mavuriro ni ukuvuga ngo ubundi nibura umubyeyi akangurirwa ko akwiriye gusura kwa muganga nibura inshuro enye igihe asamye izo nshuro enye rero zifite akamaro gakomeye cyane kuko mbere y'uko iyo umubyeyi amaze kumenya ko asamye igihe amaze kumenya ko asamye icyambere agomba gukora tumukangurira ni ukwita kujya kwa muganga ibyo bikorwa nibura mu gihe cya mbere y'amezi atatu icyo gihe ajya kwa muganga bakamurebera bakamukorera ibizami bakamumenyesha kuko ko asamye ariko akabona n'izindi nama kuko nibwo ari umubyeyi cyane cyane noneho iyo tuvuze ababyeyi hari n'ababyeyi baba bagisama bwa mbere ubu ngubu nta nubwo abazi uko bimeze aho byerekeza abagomba kumenya mbese ibintu byinshi cyane bigaragaza urugendo agiye gutangira so icyo gihe ntihabonera za nama zose rero dusaba iz'isuku mbese inama zose pake yuzuye y'ubuzima bwe hanyuma nyuma y'icyo gihe rero nibura mbere y'uko agira amezi atandatu nabwo agomba kujya gusura muganga bakamurebera icyo gihe bakora ibizami bitandukanye yewe banakorana mbere harimo imivuduko y'amaraso harimo mbese kugira ngo babungabunge bwa buzima bwa wa mwana harimo no kumugira inama kuko burya ubuzima bw'umwana bwiza butangira akiri mu nda ngira ngo bajya banavuga ko iyo umwana yewe no kugira kuko nk'izi nzinduko nyinshi iyo twe tukangurira abantu kwigisha bariya ababyeyi tubakangurira ko bajyana n'abafasha babo kubera ko ubuzima bw'umwana kenshi hari n'igihe abantu babyumva ko bureba iyo tuvuze umubyeyi bureba wa mubyeyi w'umugore gusa oya ubuzima bw'umwana bureba wa mubyeyi bukareba n'umubyeyi w'umugabo kuko uko umugabo afashe mama w'umwana bigira ingaruka ziri zihita ziri zigari twakwita direct umwana uri mu nda so rero ubwo ni uri urwo ruzinduko rwa gatatu ajyayo bakamukorera ibizami bakareba noneho ariko n'umwana uko yifashe uko batangiye kuba umwana noneho bakareba uko umwana yifashe bityo agasubirayo bwa gatatu hanyuma akazajyaho bwa nyuma noneho arimo yitegura gusama mu kwezi kwa cyenda bareba bamubwira igihe noneho nyacyo cy'igihe azazira kubyara ariko izo nama zose iyo tuzivuze usanga abantu banibaza ko ari inama ziri medicale gusa ariko ntabwo ari inama ziri medicale cyangwa z'ubuvuzi gusa niko nabyita ariko burya kubyara harimo n'ibindi bintu birenze kuvura umwana gusa harimo kwitegura mu rwego rw'ubukungu harimo gusaba umubyeyi kuruhuka harimo muri iyo ngingo yo gusura harimo no kumugira inama tugomba gukora niba wakoraga amasaha 12 ubu ufite undi muntu mu nda yawe ugomba kugabanya ugakora amasaha 6 ukagira igihe cyo kuruhuka ukagira indyo urya yuzuye kugira ngo noneho kuko ufite urumva umubyeyi igihe asamye abafite abantu babiri atunze aba yitunze we ku giti cye atunze n'umwana uri mu nda so urwo rwose rero ibyo byose bikorwa muri za ngendo twavuze noneho rero umwana aravutse yamaze kuvuka umwana wacu yarinzwe neza inama yazihawe neza na umubyeyi we yahawe inama neza igihe amaze kuvuka
hakurikiraho nanone igihe cyo guhura basura kwa muganga urugendo ruba rugikomeye bwo gusura tunashima leta y'u Rwanda ko nibura ubu ngo bahantu henshi nta murenge usanga utari mu centre de santé ku buryo nibura ibyo byose tuvuga bishobora gushoboka tunanabibutsa nanone hari ikintu ntavuze kuri za ngendo kuko abantu batwumva batandukanye hano turi kuri televiziyo ni byiza ko wegera umujyanama w'ubuzima ni byiza ko wegera umujyanama w'ubuzima kuko umujyanama w'ubuzima baba barabihuguriwe ashobora kugufasha akanakwibutsa kuko iyo umuntu buryo agiye muri urumva nk'ibintu twa twabigize formere inshure nye iyo umuntu atangiye iyo gahunda n'igihe ashobora kugira cyakibagirwa ariko waganije umujyanama w'ubuzima wawe birashoboka ko ashobora kugira gute kukwibutsa so noneho rero ubwo narengeze ku mwana amaze kuvuka umwana amaze kuvuka rero hakurikiraho igikorwa cyo gusura kwa muganga ariko noneho bijyanye n'inkingo n'inkingo ariko bijyanye nanone n'ubuzima bw'umwana kuko umwana none habageze ku isi bagomba kumugira inama zo kuba bamuha inkingo ariko bakamugira inama ni zo kugaburira neza umwana ku indyo yuzuye tukiraho ku nkingo tureka tubanze turebe se umwana afata izihe nkingo urakoze cyane nkingo agomba kubona umwana iyo umwana kivuka bamuha urukingo rw'igituntu aka ubwo ni gihe akivuka hanyuma nyuma ya y'ukwezi n'igice icyo gihe hari ngenga bihe kubera ko urumva nk'iyo tuvuze ngo inkingo ni inkingo nyinshi cyane hari zo bagenda bafatira rimwe ariko hari ngenga bihe umubyeyi abafite agomba gukurikiza yewe iyo kuri iyo fishi bamuha ifishi iriho ingenga bihe y'inkingo ku buryo iyo fishi buruko agiye gufata urundi rukingo agenda yitwaje so ariko muri rusange harimo kuba babakingira igituntu nkuko narimo bivuze bakabakingira imbasa bakabakingira tetanus bakabakingira kaniga bakabakingira yewe umwana yamara kugira n'amezi 9 bakamuha urukingo rw'iseru akazamugira n'ubundi agize amezi 15 so inkingo nyinshi bagenda babaha ariko icyo twakangurira ababyeyi cyane ni ukuba afite kwitwaza nanone iyo fishi ku buryo buruko agiye kwikingiza umubyeyi kuko nkaha kuri televiziyo buriya kuko tuba tunanicaranye n'umubyeyi ngo umuganirize neza umuhe ubutumwa bwimbitse umwereke n'uburyo buri pratique ushobora no kumuha liste mu mutwe ndakibaza ko hari ubwo yasimbuka icyo tubakangurira cyane mu buri byose ni ukugana muganga igihe ugize ikibazo kuko na nyuma yo kubyara hari igihe umuntu agira complication nacyo ntitwaye tukivuze kuko bibaho cyane so nyuma yo kubyara igihe ugize complication cyangwa igihe ibintu bitagenze neza umaze kuba kubyara tukangurira abantu ko bagira gute bagana muganga so muri make rero harimo inkingo nyinshi cyane bagenda baha umwana ukivuka kandi n'amahirwe dufite nanone nuko usibye ko ajya habaho na kampanye ngira ngo mu kwezi kwa kane y'ubuzima bw'umwana n'umubyeyi Minisiteri y'ubuzima itegura kampanye yitwa icyumweru cy'ubuzima bw'umwana n'umubyeyi aho akenshi bakunze gukora kampanye abayobozi b'igihugu bakamanuka bagakingira abantu umunsi ku wundi bikaba nk'urugero nk'intangarugero ariko urukingo ni ikintu gikomeye cyane kubera ko ngira ngo nk'izo ndwara zimwe mwumva tuvuga nk'iyumvishe nk'iseru hari igihe cyabayeho mu bihe bya mbere inkingo zitaraza habagaho icyorezo abantu bagapfa bazize iseru benshi ubu ntitukibabona ntabwo tukibona abantu bagenda bacumbagira barabaye abantu babana n'ubumuga kubera ko ari indwara nk'iyi mbasa ni ukuvuga ngo izo nkingo icyo twakwibandaho gikomeye cyane ni akamaro k'izo nkingo zirakomeye cyane ni amahirwe dufite ubu ngubu ababyeyi bakwiye gufata hanyuma se dusubira inyuma ho gatoya tujye ku ngaruka ese umubyeyi kuri ubu ngubu aramutse atagiye kwipimisha wenda akagiyeyo rimwe bakamubwira ko bimeze neza mwatubwiye ko agomba kujya inshuro enye agasimbuka wenda akagiyeyo nk'ebyiri hari ingaruka byamugeraho urakoze cyane burya iyo umuntu avuze nk'ingaruka ni probability aba hari ukuvuga ngo bishobora kubaho cyangwa ntibikubeho ariko noneho icyo twabwira abantu ni uko bakwiye kubahiriza inkingo kubera ko reka nkubwire wenda nk'urugero rw'ingaruka imwe nk'umuntu ufite inda ikiri ntoya ushobora no gufatwa na malariya cyangwa se ugafatwa n'indi ndwara ituma ugirira umuriro mwinshi icyo gihe utagiye kwivuza cyangwa utagiye kureba muganga
ingaruka ya mbere ishobora kuba nuko ushobora gukuramo iyo nda wari ufite kandi atari cyo ugambiriye. So ariko noneho igihe ugereyo kare bakagupima bakakuvura ubaho neza na wa mwana wawe ukabasha kumurinda. Ikindi cya kabiri ni ingaruka noneho ubwo igihe umuntu akuyemo inda namwe murumva ingaruka ni nyinshi zishobora kuba ku mwana zishobora no kuba ku mubyeyi ko gukuramo inda bisigira n'ubumuga wa mubyeyi wari utwise iyo nda. Ariko noneho mwibaze namwe umuntu ugize ikibazo gikomeye cyane tuvuge ko atagiye nko gusura kwa muganga ngo amugire inama z'uburyo z'imirimo agomba gukora n'imirimo atagomba gukora. Ni ukuvuga ngo akagenda agakora imirimo ivunanye. Igihe ukoze ya mirimo ivunanye utwite bishobora kurangira niba tuvuge ugize nka accident utwite inda y'amezi atandatu murumva ibintu bishobora kubaho. Ushobora gukuramo inda mu buryo butunguranye kandi noneho si no gukuramo inda mu buryo butunguranye ushobora no kukugirira no gukurizamo urupfu kuko ni ibintu bishoboka. Namwe umuntu ufite inda y'amezi atandatu arindwi uramutse ugiye kwikorera ikintu gifite ibiro 70 wari usanzwe wikorera uri umuntu muzima cyangwa 60 ngo ni ibintu ujyanye ku isoko ukagenda aho unaniriwe ukagwana nabyo urumva ingaruka zishobora kuba. Kandi mu by'ukuri bya bintu wari utwaye wari kuba wajyanye n'umufasha wawe bakaba bamugira inama bakamwereka ibihurimo bakamusaba ko ibintu bimwe na bimwe nawe azajya bigufasha. So muri make rero ingaruka zo ni nyinshi cyane ahubwo icyo twasaba abantu ni ukugerageza kubahiriza izo nama bahabwa na muganga. Urakoze cyane Kwizera utubwiye inama zitandukanye umugore agomba gukurikiza. Ariko binteye kwibaza ku ruhare rw'umugabo mu gihe cyo kurinda umwana. Nkuko mwatubwiye uburyo umugore agomba kwitwararika mu gihe atwite, mwatubwiye uburyo agomba gukingiza umwana. Ese umugabo we ntagatwite? Usanga kenshi asa naho bitanamufasheho cyane, keretse wenda kwita ku mugore nimugoroba atashye, umunsi wose yirirwa yagiye guhinga se, gushakira urugo icyo ruzarya n'ibyo bazateganyiriza uwo mwana. Ese mu kurinda no kurengera umwana nyakubahwa Butera, ni gute umugabo yatanga uruhare rwe kugira ngo nawe abashe kugira contribution? Nk'uko mugenzi wanjye yari yabivuze, umwana ntabwo ari bizati y'umuntu umwe, ni umusaruro w'abantu babiri. Niba ariko nabivuga neza yuko umuryango ugizwe n'abo bantu babiri. Umwana mu gihe ataravuka umuryango kenshi uba urimo umugabo n'umugore. Nk'uko yari yabikubwiye kandi ari nayo topic ibintu biba birindwi kenshi iyo tuvuze ku buzima bw'umwana n'umubyeyi, habamo ibintu birindwi by'ingenzi kandi bitari iby'umugabo wenyine cyangwa se iby'umugore gusa. Yari yabikomojeho avuga ati for example kurinda wenda umwana indwara zishobora kuba zakingirwa arizo yakubwiye mu nkingo ugenda ufata kuba mu gihe icyo gihe uba watwite, cyangwa se kurinda umwana ingaruka zituruka ku kubura vitamine A. Iyo nayo ni indi component muri kwa gutuma kuri bwa buzima bw'umwana n'umubyeyi. Kwirinda inzoka zo mu nda, iyo ntabwo ari uruhare rw'umugore gusa. Kugira isuku ntabwo ari uruhare rw'umugore cyangwa se umugabo wenyine. Kwirinda malariya, iyo ntabwo ari uruhare rw'umuntu umwe cyangwa rw'umugabo cyangwa rw'umugore. Kuboneza urubyaro ni ugufatanya kuba hagati y'umugabo n'umugore we cyangwa se umugore n'umugabo we. Nta ruhare rero dushobora kuvuga tuti umugabo kuri izi steps zose cyangwa se ibi bikorwa tukubwiye uko ari birindwi, nta kintu na kimwe gishobora kuba cyakorwa neza uruhare rw'undi rutarimo. Niba mushakanye mugomba kufashanya mukibukiranya. Umuntu abagabo kenshi basigaye mbere ntabwo babyitagaho cyane, bumvaga ko ari umugore ugomba kubikora. Ariko niba ari ugukingira, ni ukuvuga ngo niba umugore byamurenzeho wowe umugabo ugomba kumwibutsa yuko ingaruka ziri bujye kuri wa mwana ntabwo amafaranga azagenda azaba y'umugore gusa, ni ukuvuga ngo azabavuna mwembi kandi ni uwanyu mwembi, ntabwo ari uw'umuntu umwe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo uruhare rwa buri umwe wese rurakenewe. Niba ari ukuvuga ngo for example gushakisha vitamine A, ni uruhare rw'uwo nanone rwa buri umwe wese. So ndumva jyewe uruhare rw'umugabo n'umugore rukwiye kuba rwangana, kubera ko uwo mwana yagize ikibazo ntabwo izo ngaruka zijya ku muntu umwe, zijya ku muryango, yaba ari umudamu yaba ari n'umugabo, izo ngaruka mwese ziragaruka zikagera
kuri bombi uretse ko n'umwana yagenda kura yababwiye ku bintu bijyanye na n'iminsi igihumbi iyo minsi igihumbi no kuvuga ngo ifite akamaro kanini cyane yaburetse n'umubyeyi ariko n'umwana kubere gute iyo yakubwiye ati minsi igihumbi umudamu agomba kugenda bakamusuzuma kuva igihe asamye kugeza igihe abyaye ariyo minsi igihumbi kugeza umwana yujuje iyo myaka ibiri no kuvuga rero mu y'umwa y'umudamu icyo gihe atwite wenda baramubwiye bati ntiwongere gukora imirimo ivunanye umugabo aho ngaho ugomba kuza yuko mugomba kurya mugomba kubaho neza ninde suzabikora kandi bamubwiye kuruhuka ati adakora ya kakazi kavunanye aho rero niho umugabo ugomba kuzira yuko uyu mwana nawe navuka afite ubuzima bwiza namwe bizaborohera ntago azarwara ya mafaranga mwagatwaye ajya ku bitaro cyangwa se mujya kwivuza nayo muzaba muzamuya mwaya service azasugereye muzayakoresha ibindi bikorwa urumva aho ngaho ko ari ugutera imbere umwana navuka afite ubundi yo tuvuze ngo ni imirire myiza kenshi tubara iminsi igihumbi ikubiyemo ibyiciro bitanu ni ukuvuga ngo kuva umwana avutse kugeza yujuje amezi atandatu uwo mwana agomba yaba umubyeyi we wenyine mu gihe agitwita atarabyara ni ukuvuga ngo agomba kuba akurikije inama za muganga yamubwiye harimo n'uko kuruhuka gufata kudakora imirimo ivunanye kugira ngo azabyare neza niyo amaze kubyara wa mwana yavutse agomba nanone kugira icyo bita exclusive breastfeeding exclusive breastfeeding ni ukuvuga ngo uwo mwana nta kindi umuha umuha amashereka gusa akonka kugeza yujuje amezi atandatu nta kindi afata ni ukuvuga ngo rero ugomba kumwonkereza mu bihe bikwiye ibyo muganga aba yagutegetse cyangwa se nawe nk'uko ubyumva ni ukuvuga ngo hari igihe rero uko wakoraga ushobora kuba byagabanuka ariko bitagomba kuba byagira ingaruka nanone ku mibereho y'uwo muryango si ukuvuga ngo mu gihe ndi mukonsa wenda we wagiye gukora bya bindi n'ubwuzuzanye ngereye nk'uko mwunganiye nk'uko yari abivuze byonyine nk'iyo urebye ubungubu abahanga bagira inama ababyeyi ko nibura umwana akwiye konka inshuro 13 ku munsi ibyo bintu se nibande babona umwanya niyo wawubona noneho ntabwo wayikora wenyine hariho tuzana kuri rwabo hari rw'umugabo ubuzima bw'umwana ntabwo ushobora kubona iminsi 13 yo konsa umwana amasaha inshuro 13 zo konsa umwana kandi umwana agahaga kuko n'iminota batanga ibirenze 15 kubera ko buri umwana cyonka agitangira gufata ibere abayonka amashereka mu gihugu adafite vitamine kuko abayonka utuntu twutuze uko atinda kwibere rero akaryonka akarihaga niko agenda abona amashereka yuzuye intungamubiri mu gikuri so ni uruhare rw'umugabo ntabwo rusimburwa turabusaba cyane mu by'ukuri tutanirengagije wenda n'umuco wacu kuteye murabizi ko kandi uracyahari umuco wo kuvuga ngo umugore niwe mwana nanjye nkakora ibintu bikomeye rero ngo nakumva ko ari ukujya gushaka amafaranga akumva ko ari ukujya mbese umugabo akumva ko ari responsable w'ibintu bikomeye cyane ibintu bikomeye cyane rero nta kintu gikomeye cyane nko kurinda umwana wawe ntazarwara imbasa ntazaba ikimuga nta kintu gikomeye cyane nko konsa umwana wawe bihagije nawe bigizemo uruhare kuko tubizingira ngo ko bigira n'ingaruka ku bwonko bw'umwana ubwenge bwe urebye naha mu mujyi turi wenda i Kigali niba umwana wawe afite ikibazo yatewe nawe wenda cyo kutonka bihagije agakora nabi mu ishuri bizagutwara ingufu nyinshi cyane kugira ngo umwana ajye ku murongo kubera ko bizagusaba kumuha amafaranga menshi kumushakira abamwigisha nimugoroba kenshi mbe gushyiraho ingufu zirenze wagashyizeho mu by'ukuri ko dusaba ko uruhare rw'abagabo rukoraho SFH ari kibikoraho wenda ntarasoza SFH ubu ari kibikoraho kuko dufite kampanye tugenda tugira yo twitwayise mu men involvement ni ukugerageza gufasha abagabo kugira uruhare mu buzima rusange cyane cyane kuboneza urubyaro ariko ubuzima rusange bw'ingo zabo bakagira mu ruhare murakoze cyane rero Mugabe ndetse na Kwizera barakoze cyane badusobanuriye byinshi ku buzima bw'umwana ariko kandi bagabo nizere ko muri hafi ya televiziyo zanyu mwumvisha uburyo mugomba gufasha abadamu banyu kwita ku burere ku gukura neza k'umwana mwabyaye kuko umwana ni uwanyu mwembi hanyuma rero reka dufata akaruhuko gatoya turagaruka mu kanya twibanda cyane ku isuku y'umwana ndetse n'umubyeyi bimufasha gukora neza
niba bigizwe kuri social media then yes you have got it munshingano zanje harimo kukugezaho udukoryo ama video ama photo ama comments ibyo byose biturutse ku mbuga nkoranyambaga twagarutse rero ntago dutinda twari tubabwiye ko tugiye kugaruka ku isuku ariko kuba gifungura amateleviziyo yabo reka tubibutse gatoya ko turi mu kiganiro amagara yacu ikiganiro kibanda ku buzima bw'umuntu uyu munsi turi kuganira ku buzima bw'umwana n'umubyeyi aho turi kumwe na Bwana Kwizera Jean Bosco ndetse na Bwana Butera Mugabe bari kudusobanurira ubuzima bw'umwana n'umubyeyi twavugaga mu kanya kubiranga iminsi igihumbi biranga iminsi igihumbi ni byinshi bihera umwana agisamwa uburyo umubyeyi ajya kwa muganga akipimisha inshuro ategekwa na muganga agakurikirana ubuzima bw'umwana uko bugiye bugenda buzamuka buhoro buhoro uko umwana agenda akura mu nda ndetse n'igihe avutse agasubira kwipimisha nabwo akareba ko nta kibazo afite akajya gukingiza umwana we nta kibazo ubu ngubu rero tugiye kwinjira ku isuku kuva umubyeyi agisama kugeza abyaye umwana we ndetse no kugeza umwana we agize amezi atandatu aho ya minsi igihumbi irangirira ese Bwana Kwizera iminsi igihumbi ni gute umuntu agomba kwitwarareka kubijyanye n'isuku mu minsi igihumbi urakoze cyane isuku burya yo nta nubwo ari ikintu tubwiriza umuntu umubyeyi gusa wasamye burya twese ubuzima busanzwe dukwiriye kugira isuku ariko noneho kubikagira ku mubyeyi cyangwa mu mama wasamye bikaba kurusha so isuku rero ibi bice nabivugamo wenda nk'ibice biri nubwo byanaba byinshi umuntu abishatse harimo isuku yo ku mubiri nyuma ariko hakaba no n'isuku yacu mu byukuri ku giti cyacu ihurira noneho n'ibyo turya n'ibyo n'uburyo biryamo ariko byose bikagira n'isano rero nk'uko warubivuze mu bice bya byose nk'uko warubihuje na ya nsanganyamatsiko y'iminsi igihumbi dufite ariko yo ivuga ubuzima bw'umwana bukwiye kwitabwaho birenze ikindi gihe cyose umwana bazabaho twatangira iyo umubyeyi wenda gisama nyine asabwa kuba ya kugirira isuku yo ku mubiri ariko none hakagira n'isuku yo kubyarya harimo wenda nk'abantu nk'abarya wenda amasalade abarya imbuto abarya ibyo bintu byose biya bintu dufungura bikiri bibisi bisabwa gutegurana isuku ihambaye cyane akabisukura ukabyoza niba ari salade mbere yo kuyikata ukaba wayogeje nawe wakarabye intoki aho tunasaba na bya bindi nk'iyo tuvuze nko ku isuku ntitwibagirwa kubwira abantu imibare y'uko abantu indwara muri ibi bihugu byacu turimo indwara 60% by'indwara turwara ni indwara ushobora kwirinda ukarabye mu ntoki gusa kuko uvuye ku musarani ukaraba ku ntoki gusa ushobora kurinda 60% by'indwara so ni ukuvuga ngo rero uri wa mubyeyi utwite bikaba akarusho kubera ko niba udakarabye ukarwara nk'impiswi utwite ibaze nawe byonyine kurwara impiswi ukarembera mu buriri ufite na yanda mu ikuriho umugogoro bikujyanaho no guhera ku buriri noneho na wa muntu uba ugomba gutunga imbere akabura n'ibyo arya kubera ko umubiri wawe urimo urarwana n'iyo ndwara ibyo ni isuku muri rusange umuntu aba akwiye kwitaho ariko noneho tugere ko amaze kubyara umwana afite umwana w'uruhinja wavutse noneho aho bisabwa ko ikintu cyose nuje nabonye abantu naha mu mujyi baza gusura abana bavutse na akantu wenda nta mushakashatsi uragakuraho ubushakashatsi ngo arebe uko bihagaze ariko ukaza ugasanga uruhinja ni rutoya buri wese arashaka kuruterura buri wese aragenda urumva afite impuhwe nyine za kibyeyi ntuzi aho yaciye ibyo ni ibintu abantu bakwiye kurebaho ariko noneho n'uwa wa mubyeyi agiye guha umwana ibere noneho uretse no kuba yajya avutse yavuye kwa muganga yiriwe akora indi mirimo avuye ku kazi aje yiruka nkaja gusubirayo agahera kagakura y'ibere akaba arihaye umwana mu by'ukuri aho uba wiriwe wasuhuje abantu benshi wagize n'icyunzwe ni ukuvuga ngo
yasuku muri rusange irakenewe noneho kugira ngo na wa mwana ye kugira za ndwara zindi mugenzi wanjye buteraho zavugaho zishobora kurindwa igihe umuntu gusa yitwaye neza mu bijyanye n'isukuye muri rusange ariko ubwo iyo tuvuze isuku nko muri SFH ntitwibagirwa ko isuku nanone iva nkuko nabivuze ku by'umuntu anwa ku mazi meza amazi meza amazi mabi burya nayo agira indwara nyinshi cyane amazi mabi agira indwara nyinshi cyane ku buryo kandi noneho ni indwara zidakwiye kuko uburyo bwo gusukura amazi burahari burazwi muri SFH tufite produits zacu dutanga nkuko mugenzi wanjye buterazi vuze dutanga siro tukaziha abantu bose abacuruzi bose mu miryango nyarwanda ariko tugatanga na PNG y'amazi ashobora no gusukura y'amazi nkari ya Nyabarongo tubona akaba akeye akagira isura nziza nkaya tubona ya z'inyange ariko noneho tukanagira n'abantu buryo bwose bwo gusukura amazi ntabwo duhagararira kuri izo produits zacu gusa tunabwira ko n'amazi uyatetse burya aba ari amazi meza cyane so ariko nawe tukibaza kugira ngo tuzane n'izo produits za siro n'ibintu nuko tuba tuzi ko guteka mu by'ukuri ibintu by'inkwi ntago byoroshye muri iyi minsi kubona inkwi no kubona ibyo gutekesha amazi buri kanya n'umwanya bitwara ntago byoroshye ariko niba tugasaba abantu ko basukura amazi noneho umubyeyi yaba gisama yaba yonsa yaba ndetse n'abari mu rugo rwe n'ababana bato bose bari munsi y'imyaka 5 kuko na burya n'uyu mwana kiri munsi y'imyaka 5 nabwo abakeneye kwitabwa yewe n'umuntu mukuru bose bagahabwa amazi meza kuko biroroshye cyane nk'agacupa kamwe ka siro ashobora kuba kafungura amajerekani 50 kandi kagura amafaranga 250 so urumva ko ni ibintu muri wese ashobora kwiha bitewe n'ibikorwa tugenda dukora urakoze cyane Jean Bosco tukiraho ngaho ku isuku tukiri ku minsi igihumbi reka tugaruke gatoya ku mirire ndetse n'imyifatire y'umubyeyi mu gihe cy'iminsi igihumbi akenshi mudukangurira ko umwana agomba konka amezi 6 kuva avutse nta kindi kintu bamuvangira mudukangurira byinshi ko nagomba guhabwa inkingo n'ibindi ariko umubyeyi we ashobora konsa umwana yego y'amezi 6 asabwa akamwonsa rwose ku gihe inshuro 16 nkuko abahanga babyerekanye ariko ugasanga kuko atabona indyo yuzuye ntago umwana bigize icyo bimumariye yewe bimuteye n'imirire mibi cyangwa ugasanga ababyeyi benshi usanze ahise yinywera ka Primus ahise yinywera ka Mitsingi wenda kukagakunda yari yarahagaritse itabi amezi 9 wenda atwise umwana ariko biramunaniye yisubiriye ku itabi rye ese iyo myifatire ndetse n'imirire nta kintu bihungabanyaho umwana ndetse n'ubuzima bwe bwo buzaza bw'ejo hazaza urakoze cyane mu by'ukuri buriya umubyeyi twaze tuvuga ko uruhare rw'umubyeyi w'umugabo rukomeye cyane mu buzima bw'umwana rero iyo tuvuze ngo umubyeyi w'umugore agomba gufungura bihagije ni ukuvana uruhare rwa bose mu by'ukuri iyo urebye iyo tugeze kuri iyo ngingo y'imirire yo usanga abantu twibaza ko abantu batarya kubera ko wenda abantu bakennye kubera ko mbese ibintu bimeze nabi kubera ko nabikuraheze kuko nabo tuganiye ko twe tujya mu giturage ahantu henshi tugana n'abaturage umunsi ugundi uramubwira ati surambwira iby'imirire myiza ibyo ndya ndabikurahe urabona hari yaheze iki nyamara mu by'ukuri wagera murima we ugasanga hari ibitoki hariyo mu gishanga bafiteyo murima urimo inyanya urimo imboga urimo izi mboga rwatsi urimo hari umuturanyi we afite inka abantu urabizi ko habayeho gahunda yagira inka abantu mu giturage benshi bafite inka ariko umuntu arafata amata yose yakuye yakamye muri ya nka akayagurisha nimugoroba akanywa amazi kandi afite umubyeyi wonse umwana w'uruhinja so icyo tukangurira abantu muri rusange ni ukumenya ko ubuzima bwiza butangirira ku byo umuntu yafunguye umubiri tuwufate nkaho ari ururabyo ufite muri jaride yawe ari ya nka yawe ushaka kugaburira neza kugira ngo izaguhe amata meza n'umubiri wacu ni ukumeze iyo tuwugaburiye tukawufata neza nawe ukura neza kandi ntuduteze n'ibibazo kubera ko iyo umwana umugaburiye nabi cyangwa se iyo umwana umugaburiye nabi ntiyubaka umubiri we ngo agire intungamubiri nyuma y'imyaka 5 y'amafaranga witwa ngo warabikaga ya mata wagurishije uyamara ahora kwa muganga kubera ko hari ibintu byinshi abura
So tukaba rero tukangurira abantu ko bagerageza kureba mu byo bafite ari naho tuba dushimira cyane politiki nyinshi z'igihugu ziba ziriho ugasanga barabwira abantu bakarima k'igikoni bakakumva batyo ariko mu by'ukuri ka karima k'igikoni kariho za mboga ziri mu gikari wawe nukuramo agashu ugakuraho inyanya abenshi baturi ibishanga ugakuraho utunyanya ukaza ukadusoroma ukaduteka ukafata ya litre y'amata cyangwa ebyiri cyangwa eshatu nkawe yakamye ugasigaho igikombe kimwe ukagiteka buriya ubufite indyo yuzuye ntabwo indyo yuzuye ari ukujya muri supermarché hano twegereye Kigali ngo ugure ibintu byose ubyuzuze akagari ubijyane mu rugo indyo yuzuye ni ukureba ibyo dufite hariya ukareba ko buri ntungamubiri zaba ari ziva mu byo turya yaba ari ziva mu byo tunywa yaba ari n'akagakoma k'umubyeyi kakaba gahari ibyo byose bikaboneka usanga buryo umwana akuranye ubuzima rero aho navugiraga uruhare rw'umugabo wenda rujyanye aho rujyaniye n'icyo kibazo nuko nanone mbijyanira na ya planning iyo twigisha family planning mu by'ukuri nanone n'ubu ufite abana 8 10 5 bari mu ishuri 2 bari muri primaire umwe yarayavutse n'ubu bushobozi tuba tuzi ibihugu byacu turimo n'ubu bushobozi tuba dufite mu miryango yacu biragoye ko babana bose uzabonere n'iryo yuzuye umubyeyi ukamubonere n'iryo yuzuye ukabona n'umwanya wo kubitaho kuko nabyo twabonye ko bigize uruhare rukomeye cyane so tukaba twifuza rero kubihuza cyane nanone no kubiganira tukabyara abana twaganiriyeho mu miryango umubyeyi w'umugore n'uw'umugabo bakabiganiraho bakabitegurira bakamushyirira n'udufaranga ku ruhande noneho yatangira no yaba yanasamye ngo yasamye akitegura ibyo umubyeyi azakenera byose kuko harimo n'imyenda n'ibyo akenera kandi nabyo yabihenze kuko noneho niba afite umwana afite uruhinja hari uburyo agomba guhindura imyenda ku isuku tuvuga yo ku mubiri ibiri no mu myenda ugomba gufura nibura kangahe ku munsi mbese ibyo byose ni ibintu bigenda bihura bikagira n'ingaruka ku bijyanye n'ubukungu bw'umuryango n'urugo rw'umuryango n'uburyo umuryango ugenda wifata mu gihe urakoze cyane Jean Bosco hari umuntu udukurikiye warubajije ikibazo ati se muri iyi minsi haragaragara ikibazo cy'abana bavuka badagejeje igihe badafite amezi 9 ubwo ni ukuvuga ese byaba bifite aho bihuriye n'imyitwarire y'umubyeyi mu gihe atwite umwana bwana butera birashoboka kubera ko ni nayo mpamvu dushishikariza abantu cyane cyane abadamu batwite ndetse nk'uko twabibabwiye umuryango yaba utwite yaba n'uwatumye atwita bose bakajya kwa muganga kugira ngo bakurikize inama ya muganga nk'uko twababwiye hari ibintu byinshi bishobora gutuma umuntu avuka adasitse cyangwa se umwana akavuka mbere y'igihe yakagombye kuba yavukiye harimo akazi harimo kutaruhuka harimo stress harimo ibintu byinshi ndetse no gukora cyane aho ariho tunasabira cyane cyane uruhare rw'umugabo niyo mpamvu twakubwiye usanga wenda nko ku kazi nk'aho dukora umubyeyi bamuhaye konje ajye kugira ngo afate maternity leave ariko yagerayo ugasanga asigaye akora kandi ku kazi bakubwiye kugenda ufatiye maternity leave uruhuke wa mubyeyi ntiyabe yashobore kuba yabikora agasigara muri ka kazi so ugasanga rero bigiye gutuma wa mwana mu nda cyangwa se nk'uko mwahoze mubivuga niba anywa itabi niba anywa inzoga kandi atagomba kuba yabikora mu gihe atwite ugasanga wenda arabikoze uwo mwana avutse mbere y'igihe na stress yonyine birashoboka kuba byatera umuntu umwana kuba yavuka mbere niyo mpamvu bagusaba kugira ngo ukomeze ujye kwa muganga wakire inama zabo wumve ibyo bakubwira ureke kubenyeza uvuga utariko kanaka we ko yabikoze banyogokuru uko bashoboye kubyara bo bakora batyo mugenzi icyo gihe cyari icyo wenda n'iki n'ikindi dusigaye tuvuka cyangwa se imibiri yacu iratandukanye so muri byose rero nk'uko warubajije ikibazo birashoboka kuba umuntu yavuka mbere y'icyo gihe bitewe ndetse n'isuku isuku ni byinshi mugenzi wanjye yavuze yo ku mubiri ndetse n'iyo ku biribwa
iyo tuvuze ku mubiri ntago ari nkanje wenda gusaya imyenda yanjye nanjye ku mubiri biranashoboka kuba ari jyewe n'imyenda yanjye ariko nahomba naho ntuye yuko amazi naza akareka imbere y'urugo sinyahakure malaria ikamfata yanda wa mwana uri mu ndashobora kugira ikibazo so iyo urwaye rero malaria bitewe n'iyo suku nke kuba ntakore y'urugo sinahahize bya bihuru bicishije urugo ugasanga malaria igiye kuba yaza ikamfata uwo mwana nawe bimugiraho ingaruka muri cya gihe rero isuku ni ikintu gikomeye cyane naba n'ibiribwa nk'uko yarabibabwiye ufashe wenda amazi mabi ya nyabarongo abantu ba bayajyamo usanze wese uyogesheje cyo ibiribwa byawe urabiriye uko byakameze y'amazi yonyine nta sukubi nazambuto ukuye muri wa murima ukazogesha y'amazi nayo ntago nazo ziri bumere neza nazo zirazifite wa mwanda ntago yatetse noneho iwo mwanda wose raba urumva kuzanya ibintu byinshi uzanye malaria kubera ko amazi yahari yaretse mu rugo mu buraza gatera kandi ukabyara byinshi ukororoka ibihuru cyangwa se bikishije urugo mu buhe mu gihe utabikuyeho nabyo birashoboka kuba ariko iyo yose ni isuku tuvuga kenshi rero iyo ubonye tuyukura ku muhanda iyo dukora umuganda utagira ngo ni kibiri seremoniyo sinzi ko umuhango oya si umuhango buriya hari indwara tuba turi mu kurandura harimo na malaria ibirimo rero isuku ni ukuvuga ngo ifite ibyo bintu byose ifite icyo kibazo ifite ibyo ukoresha mu rugo nk'amazi ateye ate imbuto uzanye uzikuye he niba uyisanze imbuto uyikuye ku musarane ntushoboye kugenda ngo uyoze n'isabune ntabwo tuvuga gukaraba amazi gusa oya karaba n'isabune kandi nawe wumve koko weza niyo mpamvu kenshi ubona henshi hajya habazakandagira ukarabe umujyi wa Kigali ukagenda usura ingo ku ngo kugira ngo irebe koko ibi byose niba bihari rero isuku ni ikintu kigali gishobora kurenga wowe gusa nk'umuntu ariko kijya naho uryama hate ibyo ukoresha mu rugo bite bifite isuku ihagije niba wabyanitse umaze kubyoza ubyanitse hehe ntubyanitse hafi n'umusarani udasukuye ya masazi ntari buze akajyaho so ibyo byose ugomba kubireba rero muri ibyo yo bije bigakubitiramo ndetse n'imyitwarire yacu ariyo wavuga guti kunywa itabi kunywa inzoga ukubisemo stress ukubisemo gukora bidahagaze ibyo byose bishobora gutuma wa mwana avuka igihe kitaragera rero urumva ko ari uruhurirane rw'ibintu byinshi bishobora gutuma uwo mwana avuka mbere y'igihe urakoze cyane Mugabe hari ikintu kinteye kwibaza muri iyi minsi abadamu ntago bari gukunda konsa cyane konsa igihe kirekire cyakene mu dusaba amezi atandatu ese biri guterwa n'iki ntago biterwa n'iki nako batanga impamvu yuko ngo byaba bibabyibushya cyane ese kuba umubyeyi yakonsa igihe kirekire hari aho bihurira no kuba yabyibuha cyane akarenza urugero bwana Bosco urakoze cyane buriya ikintu fakti twabanza gukuraho ni uko niyo byanagusaba kubyibuha cyane ntago biri kuri expense y'ubuzima bw'umwana wawe niyo byaba bibayeho gusa nanone nk'uko kubyibuha ni iki ni ukuvuga ngo na umubiri wanjye wagumye kubona ibyo nakwita nk'intungamubiri nyinshi cyane zituma ubasha kubyibuha kandi izo ntungamubiri urazikeneye kugira ngo ubashe kugira za ntungamubiri uhana wa mwana kuko turagusaba noneho gufata indyo yuzuye kugira ngo ubashe guha wa mwana ibyo agomba kugira gute kubona byose so rero ntabwo nzi ko hari ubushakashatsi bugaragaza ko igihe umwana umubyeyi yonkeje igihe kirekire kuko none nk'uko twabibonye ntabwo kurya indyo yuzuye ariko indyo yuzuye yose ibyibushye umuntu ngo abyibuha abe kuko wenda twagira n'akantu twongeraho ka ya siporo ushobora no kugira ka siporo gatoya katari siporo ivunanye ko kugenda gukora marshe ukaba wava aho utuye ukagenda nk'ibirometero bibiri bitatu ukagaruka ntibikubuze konsa umwana mbese hari niyo mpamvu tuvuga ngo igihe cyose umubyeyi atwite igihe yabyaye igihe cyo burya nubwo twagumye kuvuga ku buzima bw'umwana n'umubyeyi ariko burya umuntu wese akangurirwa kureba muganga
igihe hari ikintu udasobanukiwe ku buzima bwawe. Kubera ko umuganga niwe ure umuntu wese aremye ukwe. Nubwo tuvurwa n'uburyo butandukanye ariko umuntu wese afite ubuzima bwe bwihariye n'imitahabwa ayihabwa bitewe n'uko bamufasha ibipimo bapimye amaraso ye bapimye umuvuduko w'amaraso ye bapimye mbese babanje gukorera ibizami bituma baguha ya miti ijyanye n'ubuzima bwabo niyo mpamvu dukangurira abantu yaba bari mu giturage yaba bari mu mujyi yaba ari hehe kureka kwivura bakajya kwa muganga bityo wenda subije ku kibazo cyawe nuko rwose ntago mpamya ko kubyibuha kuko nta fact hari irabyemeza ko nibura mu byonzi ko kubyibuha bijyanye no kuba umuntu yakonsa igihe kirekire wongereyeho icyo urumva ko uko umugabo se watonsa abyibushyiranyije se ibi ni ibintu bimwe biza bitewe n'imyumvire ari nayo mpamvu SFH dukomeza guhindura imyumvire iyo ngiyo iri mu bantu ukumva ko bambwiye ko cyuko nta bushakashatsi buhari ariko yumvise ibyo kanaka yamubwiye bitari byo nawe akagenda nabyo so twebwe rero icyo dukora nk'uko twatangiye tubikubwira ni uguhindura imyumvire y'imyifatire imyumvire yo kugira ngo duhindure tuva mu bibi tujya mu byiza so niyo ntego nyamukuru kuvuga rero ko umuntu wenda ashobora kuba yonsa akabyibuha nawe urabyumva ko bishobora kuba ari umubiri w'umuntu ariko kenshi biterwa n'uko twifashe niba wonsa wirirwaho uranywa urarya fats urarya amavitamine urarya ibintu byinshi ntukoze siporo wirirwaho ngaho wicaye kukisi utari bubyibuhe ni uko twifata nuko twifata mu buzima bwacu bisanzwe bishobora gutuma tunabyo uretse na bonse nanjye nguhaye urugero nk'abagabo ntabwo urabona abagabo babyibushye none se bo baronsa ariko ibi ni ukuvuga ngo nuko tuba twifashe imago ibyo turya bishobora kugaragarira muko tumeze bishobora gutuma ubyibuha bitewe n'ukuntu ariko niba ndi iyo ndyo nkaba nashobora kugenda nkakoramo ka siporo ngira ngo n'umubyeyi yatwite bamubwiye kujya agenda nibura iminota 30 ku munsi ugende bujye muri karitsiye uretse nawe wabyaye n'uyu mugabo wawe niyo mpamvu dusaba uruhare rwa buri umwe wese umudamu ntiyumve ko afata icyemezo ati genda byibushye kubera ndimo konsa ariko birashoboka kuba ari ya lifestyle babayeho mu rugo muri imibereho mu rugo muri ibyo bintu byose mwe mwise muri za baga muri ibintu bifite fats ariko ntube wako exercising cyangwa se kuba wakora sport icyo rero je numva ko atari umwihariko w'abantu bose ni umwihariko w'umuntu umwe wenda utewe n'ibyo nawe yafashe amafunguro abafata kandi ntabe yashobora kuba yavuga ati reka ngende wenda kalori ziri mu mubiri nanjye nzigabanye nkora siporo icyo rero numva ko hari ikibazo cy'imyumvire kandi SFH turakataje SFH rero irahari kugira ngo cyane rwose idukangurire ibyo byose ariko rero akaryoshye ntigahora mu itama turi gusatira umusozo w'ikiganiro cyacu cyacyuzuye inama nyinshi ndetse n'ubukangurambaga butandukanye reka dusabe bwana Kwizera agira inama atanga ku babyeyi baba ari abadamu baba ari abagabo bafite abana batoya batwite muri aka kanya barimo baratureba ndagira ngo wenda mbere ndimo ntanga n'inama hari akantu umwe mu badukurikiye babajije bati umubyeyi no kunywa inzoga byagenda bite ubushakashatsi buriho nuko bwakozwe n'ikigo cy'abanyamerika cyitwa CDC Center for Disease Control butubwira ko bugira inama abantu kutanywa na gake kubera ko ubwo ni uburyo wenda buri medical kubera ko umuntu anyoye iyo umuntu anyoye atwite ngo hari risike z'uko alcohol yagenda igihe kinini mu mubiri we bityo ikaba yagira ingaruka ku mwana atwite ariko noneho muri rusange nuko twanabagira inama kutanywa na gake kubera ko hari na risike z'uko igihe wanyoye cyane ugasinda bishobora no kuvamo za accidents zidateguwe ukaba wagira ingaruka nk'izo icyo twasaba rero ababyeyi muri rusange iyo tuvuze ababyeyi ngo ni umugabo n'umugore yewe n'abandi babyeyi muri rusange kuko niba hari ukuri iki kiganiro
wumvishije wagize ibyo yumva wagize ibyo yunguka kuba yagira inama undi mubyeyi yabona utitwara neza nabyo ni inshingano ze ubwo tuvuze rero tuba tuvuze ababyeyi muri rusange ni ukugerageza kwitwara neza muri ya mibereho y'ubuzima bw'umwana wabo n'uwo mubyeyi mu minsi igihumbi nkuko twavuze ibyo bice byiciro byayo byose uko ari birindwi ariko nkuko ubuzima bw'umwana bukwiye kwa bwamera tukaba tubasaba kwitwara neza igihe umuntu agize ikibazo ubwo turebye wenda nk'ababyeyi baba batwite muri iki gihe umuntu yumva hari ikintu kidasanzwe ubwo twavuze gusura ivuriro nibura inshuro enye ariko igihe cyose wumva hari ikibazo ugize kidasanzwe ugahera kujya kwa muganga kubera ko ikiba cyateye icyo kibazo umuganga wenyine ushobora kuhakimenya ikindi rero twagiriyemo inama abantu ni ukugerageza kuba kugira responsabilité kugira cyane cyane abagabo gufasha no kugerageza gufasha mu guteganyiriza abana babo bishyira muri plan umuntu aga plan ingira umwana we nibura umwaka cyangwa imyaka ibiri mbere yuko azanasama bikaba ari ibintu byateguwe atari accident. Arakoze cyane Jean Bosco. Hari abadukurikiranye ariko bafite ibibazo bitandukanye bifuza wenda no guhabwa inama zirenze izi ngizi twavugiye aha ngaha. Ese basanga he SFH bakura hehe nkuko mwatubwira ko mukorera mu turere dutandukanye ni hehe bagenda babakura wenda mutavuze hose mukavuga juste aho ingenzi kugira ngo umuntu yumve aho yabakura ndetse na nimero ya telefone yababonaho. Murakoze cyane. Nihuse mugenzi wanjye yabivuzeho SFH ifite ibiro bitandatu bitanu bikaba ari bireba uturere intara hakaba na headquarter ariyo ya gatandatu dukorera Kacyiru hafi nko ku muhanda ujya Faisal ariko tukaba dufite n'ibindi bikorera mu ntara mu burengerazuba Eastern Province iri Kayonza ujya mu mugi neza ibiro uhita ubibona biriho SFH ikarongi turi mu mugi neza naho turahari nabyo ni ibiro uhuye naho turahari naho turi mu mugi turi Musanze naho turi mu mugi naho turahari ni Gasabo rero hano naho ni ku muhanda nanone ujya Faisal hari ibiro byaho kuri telefone hagize ufite icyo ashaka yaduhamagara kuri 0788 36 86 85 cyangwa se 0788 38 51 09 website na website yacu irahari bajyaho kuri www.sfhrwanda.org so aho hose turahari kandi ku aho badukenera hose baza bakatwitabaza. Murakoze cyane nashimira ntabwo twavana tudashimiye TV10 kuba yaduhaye uyu mwanya kuba badufashije rwose kugira gufasha mu buzima bwiza bw'abanyarwanda. Murakoze muri abantu beza cyane. Tubashimire cyane rero mwese mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro mwumvisha impanuro zitandukanye baduhaye z'uburyo bwo kurinda umwana ndetse no kwita ku mubyeyi ufite umwana mutoya. Ndabashimiye cyane Bwana Bosco Bwana Butera Mugabe ushinzwe itumanaho mu kigo mu muryango SFH. Ndashimiye cyane Jean Bosco Kwizera. Ndashimiye kwitanga mwageze mu kaza hano tukabasha gukora iki kiganiro tukageza impanuro zitandukanye ku Banyarwanda. Njye nari Cyuzo Beatrice tuzongere ikindi gihe. Murakoze cyane.